Yani te meze gute? Fresh man. Kuri iminsi ba. Botu. Yabona meze neza. Cyane. Hanyuma turaje utubwire turi mu mpera z'umwaka. Uno mwaka wakugendekeye gute ubundi Anita mwaka byagenze gute? Uyu ni umwaka wabaye umwaka w'amateka akomeye ku buzima bwanje. Kubyara ni ikintu kiba ni gift Imana ihereza umudamu cyangwa se umugore umukobwa so kuba naraciriye iyo gift ni ikintu cyashimishije cyane. Ni ikihe kintu cyagushimishije kurusha ibindi muri uyu mwaka? Kubyara. Yes. Hanyuma nyuma yo kubyara Anita umubyeyi ni iki gikurikiraho nyuma? Ibindi rero ubushize umwaka ubu 2017 ujya gutangira nari nabwiye Imana mu bintu bimwe nari nayibwiye narabibonye ariko 2018 ndashaka ko aba ari umwaka ari uwa surprise ziturutse ku Mana nicyo ntegereje. Ibyo usaba byose ni surprise Imana izagu. Ariko cyane cyane kuri njye n'umwaka wo gukora cyane w'akazi 2018 ya. Hanyuma ni icyo wabwira abakunzi bawe, abakunzi ba Anita, abafana bawe? Barakoze cyane kubana naje from day one. Ari abantu baba bagukunda kuva ugitangira, bagitangira kumenya kugeza bagagumana nawe mu rugendo rw'ubuzima bwawe. Abansengeye ko mbyara neza barakoze, aba bari bafite impungenge z'ibindi byinshi bitandukanye nabo ndabumva ku rundi ruhande, ariko thank you so much kunkunda no gukomeza kubana nanjye mu rugendo rw'ubuzima bwanjye. Kugeza ntabwo tubatangaza izina, ariko dufite letters zihagarara amazina ye, yitwa Baby RNT. Yes. Ubwo mu minsi iri imbere tuzayarambura. Urakoze cyane. Sawa.